kubera ko yananiye kwihanganira ibyamubayeho muri 94. Tukavuga rero kubera ko ari ibyonge byari bibazo Karasira yagaragaje ko afite ikibazo cy'agahinda gakabije byaba ari byiza afashijwe kugira ngo icyo kibazo gikemuke aho kugira ngo umujyane muri gereza umufunge kuko kumujyana muri gereza bizongera icyo kibazo ntago bizagikemura hariho n'ikindi kibazo cy'uko nanone Karasira yagaragaje abatavuga rumwe na leta cyangwa bavuga ibyo leta idashaka ngo Karasira yabivugaga bahabwa kato muri societe aba inshuti zawe bakazibwira bati ntimumuhamagaye niyo mpamvu muri mu ishyaka ryacu RPD tunavuga yuko ukuntu dufata ministeri y'ubuzima igomba kwagurwa tukayishyiraho na sekiteri yo kwishima Nongeye kubashimira bakunzi ba Kwezi TV nshimira mwese mukunda kandi mukurikira ibiganiro bitandukanye tubagezaho waba uri mu Rwanda cyangwa se uri hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye uyu tugiye kuganira uyu munsi ntabwo ari ubwa mbere tuganiriye ni Dr. Kayumba Christopher ni umunyapolitike akaba umusesenguzi mu bijyanye na politiki ndetse n'ibijyanye n'ubukungu Dr. Kayumba Christopher ejo nibwo waburanaga ibijyanye n'ubujurire ejo bundi kwa kane ibijyanye n'ubujurire ku cyaha wahamijwe n'urukiko ariko atakijuririra cyo guteza umutekano muke ku kibuga cy'indege nabonye hari deba zitandukanye kuri social media kuri Twitter iburanishwa ryarapfundikiwe hategerejwe umwanzuro w'urukiko ariko atubwira muri makeya kuko n'ubundi byaraburanywe mu ruhame ukatubwira ibikubiyemo ni ibiki muri make kubera yuko nyine ari urubanza ruri mu rukiko ntabwo nza kubivugaho byinshi kubera yuko binyuranyije n'amategeko icyo waregeye cyangwa se icyo wajuriye uvuga ariko mbere yuko mvuga icyo najuri impamvu najuririye reka mbanze nakosore mu gato kuko wari uvuze yuko ngo icyo najuririye ngo n'icyaha bampamije cyo guteza umutekano muke ku kibuga cy'indege ntabwo ari byo icyo cyaha cyarimo mbere bigitangira hanyuma mu gihe twaburanaga gufungurwa by'agateganyo mu ntangiriro mu mpera za 2019 bagikuraho icyaha cyo guteza umutekano muke ku kibuga cy'indege bagikuraho icyo twajuririye rero baduhamije ni ibyo bita ngo ibyaha bikorerwa ku kibuga cy'indege ibyaha bikorerwa ku kibuga cy'indege nicyo baduhamije ni nacyo twajuririye tuvuga yuko icyo cyaha bakiduhamije bidashingiye ku mategeko bakiduhamije nta bimenyetso na kimwe cyatanzwe ni nabyo wavugaga ibiri ku mbuga nkoranyambaga yuko nta kimenyetso na kimwe ari amafoto ari amashusho ari za videwo nta na kimwe bagaragaje icya gatatu harimo n'umutangabuhamya umucamanza yashingiyeho mu rukiko rw'ibanze utari muri dosiye utagaragara bita Uwimana Charite ndetse cyanyuma cya kane impamvu utagaragara uvuga ko atahagera ngo atange ubuhamya ba ni umuntu nta n'umwe nta mushinja cya nta mutanga buhamya bata ku mushinja cyaha bwatanze abatanga buhamya batatu ariko nta n'umwe wigeze azanwa mu rukiko ariko umucamanza ajya guca urukiko mu rukiko rw'ibanze yongeramo undi utari no muri abo batatu witwa Uwimana Charite utari muri dosiye icyanyuma cyatumye tujurira nuko urwo rubanza twavuze yuko twasanze rutandukanye runyuranyije n'itegeko nshinga ni ukuboko twajuriye mu mpamvu z'ubutabera kuko itegeko nshinga rivuga yuko uzagenda urebe mu ngingo shingiro
rivuga yuko urwanda rwiyemeje kugendera ku mategeko mu butabire kugendera ku mategeko bivuze yuko imanza zigomba gucibwa hakurikijwe amategeko so muri ruke mu muri make yo ntago nza gutinda ku rubanza kuko tegereje ibizava mu rukiko nkavuga yuko twaba twaberekeraho kubera yuko kujya mu isesengura ryaryo mu kujya mu mizi yabyo ntabwo ari ibintu byemewe kubijyamo no gutegereza tukareba icyo abacamanza bazavuga ku byo mwaburanye n'abanyamakuru n'ubushinjacyaha bwajuriye ku cyaha uhanaguyeho n'urukiko cyo gusindira mu ruhame icyo nacyo mwakiburaniho mu rukiko nanone ntabwo nza kubitindaho kubitindaho ahubwo ndavuga itegeko rivuga itegeko rigenga imiburanishirize y'imanza ibyo mu cyongereza bita criminal procedure ingingo y'ijana na 188 ivuga yuko iyo ubushinjacyaha butajuririye igihano watanze ntabwo bushobora kongeramo icyaha gishya cyangwa icyo bagukuyeho ngo gisabe yuko cyakongera gusuzuma iyo ujuriye amategeko y'u Rwanda avuga yuko uwajuririye urukiko ibyo yajuririye nibyo bisuzuma ibyo rero twajuririye ni kuduhamya icyaha ngo ibyaha bikorerwa ku kibuga cy'indege ubushinjacyaha ntibwajuririye nta nicyo rero byakongeramo ahubwo navuga yuko umunyamakuru wari uri mu rugo rukiko wavuze yuko ubushinjacyaha ngo bwajuririye ni utazi amategeko ni utazi ko hari ibyo bita gukora inkuru ishingiye ku byabereye mu rukiko bisaba kuzi n'amategeko nkibaza rero yuko iyo nkuru uwayanditse ntabwo azi amategeko agenga imiburanishirize y'imanza n'ibibera mu rukiko ni ikibazo rero cyo kutamenya gukora inkuru zo mu rukiko ntabwo ari ikibazo cy'ubutabera ni ikibazo cy'itangazamakuru n'umunyamakuru wakoze iyo nkuru mwari magambo ntabwo icyo cyagarutsweho mu byo waburanye ntabwo gishoboka gusuzumwa kandi amategeko avuga yuko ubushinjacyaha butazana mu rukiko gusuzuma ikintu butajuririye hanyuma rero tukiri ku bijyanye n'ubutabera tuvuye kuri kese ya Dr. Kayima Christopher Kayima Christopher ubwe ndetse n'ishyaka rye hari ibyo mwasabye inzego z'ubugenzacyaha ndetse n'ubutabera mu Rwanda kuri dosiye ya Aimable Karasira umuntu akibaza ati ko RIB yatangaje yuko yamutaye muri yombi ikavuga ibyaha akurikiranyweho kuki mwashatse ko yafungurwa ni uko mwifuza ko yakurikiranwa ari hanze cyangwa no kumwamenya kwenda gufungwa kwe mu myemerere yanyu mutabyemera ntabwo impamvu twasabye yuko Aimable Karasira yafungurwa ari uko dutekereza yuko tutabyemera ariko twabisabye kubera impamvu imwe ikomeye cya mbere niba warasomye itangazo twatanze twatangiye tuvuga yuko turabyemera yuko RIB ifite uburenganzira bwo gukurikirana umuntu uwo ari we wese ukekwaho icyaha cyo ni icya mbere RIB ifite uburenganzira gukurikirana uwo ari we wese ukekwaho icyaha kandi n'uburenganzira ihabwa n'amategeko kandi twebwe tunashyigikiye ubutegetsi ubuyobozi n'igihugu kigendera ku mategeko icyo ni icya mbere ariko impamvu ndetse tunagaragaza yuko impamvu bamufashe bikomoka ku biganiro yagiye atanga aha imiyoboro itandukanye ikorera kuri YouTube natwe twabikurikiranye tukavuga yuko harimo n'ikibazo gikomeye kijyanye n'umupaka hagati y'ibyemewe kuvugwa kuganirwa mu itangazamakuru n'ibitemewe kuganirwa mu itangazamakuru
icyo ni kibazo kinini rwose n'uyu munsi mu gitondo nahoze numva ama radio ngira ngo ni kuri Royal FM abanyamakuru batandukanye ndetse n'umuvugizi wari barimo babiganiraho kijyanye nibyo abanyarwanda bemerewe kuvuga nibitemerewe kuvuga wavuga bigatuma ujya mu butabera ariko impamvu nyamukuru twasabye yuko yarekurwa ni nanone ibyo yagiye avugira kuri izo mbaga nkoranyambaga kubera yuko ubikurikiranye uko twe twarabikurikiranye buri gihe ubwo abanyamakuru batandukanye bajyaga kuganira nawe yahoraga avuga yuko afite agahinda gakabije ibyo mu cyongereza mu gifaransa bita depression cyangwa mu cyongereza bita depression akavuga yuko rwose arwaye n'uburwayi budakira bwa diabetes akavuga yuko amazi gihe yarahejwe mu mibereho isanzwe y'abaturage akavuga yuko yirukanwe ku kazi akenejwe agasaba ndetse ubufasha cyo rero ni ikibazo gikomeye cyane kubera yuko agahinda gakabije ntabwo ari ubusazi hari abantu nabonye ndetse tumaze gutanga iryo tangazo bavuze yuko dusa nkaho tuvuga ko ari ibintu bijyanye n'ubusazi oya agahinda gakabije ni ikibazo kijyanye n'ukuntu umuntu aba abayeho n'ibibazo afite ingaruka zabyo kuri we bishobora gutuma abaho atameze neza kandi hari uburyo sosiyete yamufasha hari uburyo leta yamufasha dukurikijeho n'amateka yacu uziko byabaye genocide yakorewe abatutsi muri 1994 tukaba tuvuga ko twasabye yuko aho yarekurwa kubera ubugira neza kandi bibaho no mu bihugu bindi umuntu urwaye agahinda gakabije ntabwo aba igisubizo ntabwo ari ukumufunga ahubwo ni ukumuha ubufasha twibutse yuko nibyo twagaragaje muri iryo tangazo Karasira yarokotse genocide ababyeyi be bombi bishwe muri genocide nabo bavukana bishwe muri genocide uwarokotse umuhungu warokotse nawe agira ibibazo Karasira nabyo yabivuga muri ibyo biganiro bijyanye n'ibibazo byo mu mutwe kubera ko yananiye kwihanganira ibyamubayeho muri 1994 tukavuga rero kubera ko ari ibyo byari ibibazo Karasira yagaragaje ko afite ikibazo cy'agahinda gakabije byaba ari byiza afashijwe kugira ngo icyo kibazo gikemuke aho kugira ngo umujyane muri gereza umufunge kuko kumujyana muri gereza bizongera icyo kibazo ntago bizagikemura hanyuma feedback mwabonye ni iyihe cyangwa se feedback ishobora kuba mu buryo bwanditse nk'uko mwakoresheje ishobora kuba mu buryo bwa action kuvuga ngo action and reaction ibyo mwakoze mukabona umusaruro kubera ko ibyo mwasabye wenda bababwiye mubonye hari icyakozwe kuba mwarabitangaje byatanze icyo nasubitse ikibazo cyawe mu buryo bubiri icya mbere icyo mu buryo bufatika twabonye cyavuye mu byo muri ubwo busabe bwacu bw'uko impamvu Karasira yarekurwa nuko abanyarwanda benshi batangiye kuganira icyo kibazo cya Karasira atari ukubiganira mu buryo bw'ibyaha gusa yakoze ariko banaganira ku kibazo cyagutse kinini Karasira yagaragaje kijyanye n'ibibazo byo kugira agahinda gakabije nuko twifata imbere y'umuntu ufite agahinda gakabije iyo umuntu ababwiye kuko kubera ko mu Rwanda tudafite umuco w'ubushakashatsi bwo kumenya agahinda gakabije n'iki n'ingaruka zabyo ntabwo bajya babiganiraho cyane ugiye kureba no mu buvuzi ntabwo bitindwaho cyane na institution ugiye kureba mu bihugu bindi byo hanze hari inzego zishinzwe gukurikirana no gufasha abantu bafite agahinda gakabije gashobora kuguteza ibibazo muri sosiyali ukuntu bana n'abandi bigafasha abo bantu bafite ako gahinda gakabije kugira ngo bakemure icyo kibazo kuko ni uburwayi
hano ntabwo dufite izo nzego ntabwo tubyitaho cyane ahubwo iyo umuntu abigaragaje avuze ko afite agahinda gakabije hari abamubona nkaho uyo muntu yenda arimo kwivugira cyangwa bakavuga bati uyu muntu ibyo arimo kuvuga n'ukwigiza nkana cyangwa bakavuga bati buri iki bimutera n'ubusazi kandi ntabwo ari byo so abanyarwanda rero barabiganiriye urebe ku mbuga nkoranyambaga kuri Twitter baganira icyo kibazo cy'agahinda gakabije n'uko cyafatwa nibaza rero yuko cyari ikintu cyiza kuko kubera ibibazo byinshi twanyuzemo hari abantu bafite agahinda gakabije hari abantu basigaye ari nyakamwe abaho mu Rwanda ari umwe asirirwa nta bashobora no kumara umunsi nta umuhamagaye hariho n'ikindi kibazo cy'uko nanone karasiri yagaragaje abatavuga rumwe na leta cyangwa bavuga ibyo leta idashaka nko karasiri yabivugaga bahabwa akato karasiri yarabigaragaje muri societe aba inshuti zawe bakazibwira bati ntimumuhamagaye abo mwakoranaga bati ntimumuhamagaye bakanamwirukana no ku kazi agakena ibyo ngibyo rero ufite agahinda gakabije ukiyongeraho n'ibibazo bya sosiyali kibi kibazo gikomeye kinini nabyo karasera yabigaragaje kandi tumaze gutanga iryo tangazo n'abanyarwanda benshi barabigaragaje ingaruka zo guha abantu akato nizihe ko bashobora kuguha akato ukabura uwo muganira muri kuko abantu imiterere ya muntu nibyo abongereza bita social animal turi abantu babaho kubera amagirirane kuko twaganiye na bagenzi bacu kuko twavuganye n'inshuti kuko dusurwa kuko dusura iyo rero baguhaye akato uyu wari usanzwe ufite nibyo bibazo bijyanye n'amateka wari usanzwe ufite agahinda ukomora kubawe bishwe kariyongera barabiganire icyanyuma ntabwo nabonye ntabwo twabonye igisubizo cyanditse kandi nta nubwo cyo twifuzaga ko yarekurwa ahubwo akajyanwa mu bahanga bo gutuma abantu bafite ibibazo bijyanye n'agahinda gakabije kumufasha nabyo ntabwo twabibonye navuga rero yuko muri make nubwo twabonye twatumye haba deba haba kuganira ku kibazo cy'agahinda gakabije n'abantu bigizwayo kamaze na nibutse yuko ntabwo ari responsibility ya leta ntabwo ari akazi ka leta kukubwira uwagukunda n'uwakwanga kukubwira uwo wakunda n'uwo utakunda kukubwira uwo wa sura n'utasura iyo rero leta itangiye kubikora nk'uko karasa yavuga ko babikoze akanavuga yuko hari abantu bamugendaho ibyo nabyo bishobora gutuma umuntu agira agahinda gakabije ariko hari ibyo yavuze yuko RIB yamugiraga inama ngira ngo mu nshingano za RIB muri prevention mu gukumira ibyaha harimo ubujyanama ku baturage ku bijyanye n'amategeko kubwira ibi nubwo bikora gutya utitonze wagwa mu cyaha ngira ngo ibyo biri mu nshingano za RIB inshingano za RIB nibyo ngibyo birimo ariko RIB ntabwo nibaza yuko bafite abahanga mu bijyanye no gufasha abantu bafite agahinda gakabije aba counselors counselors ibyo ngibyo ni ibintu bijyanye n'abize psychology psychology ntabwo rero nibaza ko babafite ariko nanakubwiraga yuko kwigizayo kugira ngo ubyita akato kuguha akato nabyo karasa yaravuze ati muri sosiyete nyarwanda nahawe akato nta muntu ukinsura nta wumvugisha kandi hari n'abangendaho wibuke yuko yanavugaga buri gihe yuko muri 1994 ababyeyi be bishwe n'abavandimwe ubwo twavuga yuko karasira yagize ikibazo cyo guhemukirwa muri 1994 aburabe n'ubungubu agize igihe ikibazo cyo guhemukirwa ubu kuko abantu b'ubu twebwe yatubwiye ati ndarwaye mfite agahinda gakabije banyigije aho kumufasha ngo akire ako gahinda gakabije kandi tuzi yuko agahinda gakabije ari ikibazo gikomeye turamufashe turamufunze ubwo se koko tuzabwira abana bacu yuko
umuntu wamaze kukubwira ko arwaye koko tumumarira iki ako bwawe tujye inyuma gato ya tele procedure uko yakoreshejwe cyangwa se inzira byanyuzemo ko bagiye babyitwaramo ribu yagiye mu yigira inama bavuze ati nakari abakansalaz nago ari abantu bize psychology ariko dufite ikibazo cy'uko abo bantu ugishe muri kaminuza no gutigishe mu ishami ryanye n'ubuvuzi ariko urabizi ko wanyishe muri kaminuza benshi bajyaga barekarama yuko hari amashami biga haba muri kaminuza zigenga cyangwa se n'iza leta bajya ku isoko ry'umurimo bagasanga nta kazi kabo gahari muri abo bagiye batukana batubwira bati mu rukorero rw'ubuvugizi hari abantu bize ikintu twakwita clinical psychology cyangwa se psychology cyangwa se ubumenya muntu n'isesengura muntu bikoreshwa kwa muganga abo ngabo babuze akazi kubera ko usanga ibigo nderabuzima ndetse n'ibitaro byinshi bitabafite usanga bibarwa yuko babindera gusa tukagira ikibazo muri sosiyete cy'uko duhora tubona ibintu navuga ngo ni scandals abantu biyahura abantu umwana w'imyaka ingahe wica ababyeyi be aba umuntu wica umuvandimwe we ukabona ko ari ibibazo bishobora kuba bifite aho bihuriye na sante mentale cyangwa se ikibazo kijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe kuba abo bantu batari bahari ribi ikaba yaragerageje biri mu nshingano zayo byari gukorwa gute byari gukosorwa gute mu gihe tudafite inzego zikora ibyo bintu bya counseling cyangwa se icyo twakwita mu gifaransa justice sociale social justice mu gihe tutayifite mu rwanda ikora nk'uko bikwiriye ngo kuko nagwa nk'urugero wenda rw'ibintu abantu hari umuntu twabiganiraga ejo ngira ngo ni Ingabire Marie Immaculée tuvuga ku kibazo cy'abana umwana tuvuga abana batatu bafite ababyeyi bombi umugabo yishe umugore yamara kwica umugore ubwo umwana abuze abana babuze nyina ariko hakurikiraho ko na se agiye gukatirwa gufungwa burundu hatitawe ku ngaruka b'abana bagiye gusigara bazagira icyo kintu cyo kuba social justice idahari idakorwa nk'uko bikwiriye urakibona gute urakoze nibaza yuko icyo kibazo uzamuye ari ikibazo gikomeye social justice ariko kuko turimo kuganira kuri kesi ya Karasira n'icyo yatugaragarije nanacyagura ntabwo ari ikibazo cya social justice gusa nk'uko wanabivugaga ni ikibazo cyana clinical justice bijyanye n'ubuzima ariko harimo n'ikibazo kijyanye na economic justice mu byo Karasira yagendaga avuga yuko yigishaga kuri kaminuza baramwirukana arahezwa nta kazi ashobora kubona wabahute katugiye muri izo nzego eshatu social justice clinical justice na economic justice muri iyi kesi ndetse naza no kubihuza n'ukuntu itangazamakuru rikora muri ibyo bibazo ntabwo nemera yuko abantu bajyanye no gufasha abafite ibibazo byo mu mutwe badahari ahubwo navuga yuko tutabishyizemo ingufu abandi batabishyizemo ingufu leta ntabwo yafashije gutuma abize psychology kuko psychology irimo kategori zitandukanye harimo n'iyo ngiyo clinical psychology turazi psychology irigishwa muri za kaminuza harimo na kaminuza y'u Rwanda abarangiza bajya he mu mavurira atandukanye ese barimo ikibazo ntabwo ari uko batigishwa ahubwo iyo bamaze kurangiza bajya niyo wanambwiraga ko ari benshi bagiye bagaragaza ko babuze akazi kuko wize clinical psychology bamubwira ko atari umuganga bityo akabura ubwo wenda nk'uwakinjira muri sisiteme y'uburyo ibitaro bikora babona bakora consultation babaza buri gihe ngo urababarashye akambwira ni umutwe ufite n'umuriro muri consultation akamenya uko yacutinga ikibazo cyawe ufite ikibazo rero cyo mu mutwe muri consultation ya benshi umuntu wa consultant ntago ari competent
kuri ku burwayi bwabo kuko niyo umuntu ajya avuga ati ngiye n'umufite agahinda gakabije n'urugero waba ari umutwe oya munda oya mental psychology yumva waje kwivuza ubusa kubera ko agahinda gakabije ntaga bimenyereye ntaga byumva nicyo nari ndimo gusobanura ni ikibazo kijyanye no kumenya ubuzima bwiza ni iki umurwayi ninde biragaragaza ko mu Rwanda dufite ikibazo cyo kumenya umurwayi ninde umurwayi n'urwayi malaria kukwereka umutwe cyangwa kukwereka kugira ko afite umutwe umurya ukamuha ibinini n'ukwereka aho yakomeretse ubwo ni uburwayi bujyanye na uburwayi traditionnel buvurwa n'ibitaro bisanzwe ariko abahanga bagaragaza yuko hariho n'uburwayi ukura usanga mu mitekerereze yawe cyane cyane mu bihugu nk'u Rwanda rufite amateka y'u Rwanda rufite ukomora mu ntekerezo zawe ukomora mu bintu wanyuzemo ugatangira gutekereza mu bintu runaka bikagutera agahinda nta nubwo navuga rero ko ari mu Rwanda gusa ahubwo aho u Rwanda rutandukaniye n'ibindi bihugu kuko ugiye kureba amateka y'ibihugu kuva siyanse yatangira hashize imyaka myinshi na psikolojiya yatangira yatangiye kubera yuko abahanga bagaragaje yuko imitekerereze ya muntu ituma ashobora kurwara cyangwa agakira so nibaza yuko mu Rwanda twakwagura natwe ubuvuzi bwacu ukuntu tubona ubuzima tukabwagura ntitubukure mu kubona umurwayi ari nka wa wundi ufite uburwayi busanzwe bavura nka malaria cyangwa umutwe cyangwa ibintu wapima ukoresheje ibyuma kabuhariwe aho ukamenya yuko umuntu ashobora no kurwara nta gipimo nko kumenya umuntu niba afite agahinda gakabije ntago bagushyiraho imashini ngo barebe ahubwo uvugana nawe mukamuganiriza mu Rwanda rero kubera n'ibibazo bya jenoside twanyuzemo n'intambara twanyuzemo n'amateka mabi ni byiza yuko iyo sector yakwitabwaho cyane kuko jyewe nzi n'abantu benshi bacitse ku icumu tujya tuganira bakagaragaza yuko bafite iyo baganiriye ku byababayeho iyo babitekerejeho bagira agahinda gakabije kugira ngo ukabone ntabwo wajya mu bitaro bisanzwe ngo baguhe ibinini ahubwo uvuganira n'uyo muntu nibaza rero yuko hari ikibazo cyo kubanza kumenya umurwayi ninde mu Rwanda kuko umurwayi turacyambona mu buryo traditionnel bwa kera ubu ngubu umurwayi tunamurebe ku buryo n'urwaye mu mutwe n'ufite agahinda gakabije nawe tubyita uburwayi niyo mpamvu muri mu ishyaka ryacu RPD tunavuga yuko ukuntu dufata minisiteri y'ubuzima igomba kwagurwa tukayibonamo tukayishyiraho na sekiteri yo kwishima hakajyaho sekiteri yo kwishima kuko agahinda gakabije gaterwa no kutishima tugashyiraho n'ibintu byo gukora siporo nabyo ukabikajya kuko ubuzima bwose ukabona muri ntuza package imwe ntitubibone nk'umuntu ntitubibone nk'ibintu gusa bijyanye no kuba utarwaye ahantu wagenda bakaguha ibinini ariko hariho n'ikindi kibazo nakubwiye cya social uko ubana n'abaturage ese iyo umuntu akubwiye ko atishimye umufata nk'umuntu muzima ukamuganiriza cyangwa umwigiza ukavuga utuyinga ibyo avuze nta kamaro bivuze iyo urebye kuri social media uhuze umbwira ku mbuga nkoranyambaga kuba ruba biganira hariho abariho bavuga bati kumufunga ukajya kumuhana kubera yuko RIB yavuze ko apfobya jenoside ni ibintu byiza cyane rwose mu bikore ariko noneho uyo muntu ntakubwira iyo ibyo ngibyo n'umuhana uwe azabona iki uyu muntu ukubwira ko afite agahinda gakabije ese aka gahinda gakabije niko kabimuteye
ariko mwibuka yuko na karasira kubwira iyo ngiyo ni political justice yuko impamvu yigizwayo nuko yatangaga ibitekerezo runaka yitashaka tugomba rero no kureba ese utanze ibitekerezo bitandukanye leti kwigizayo itangaza makuru mwege mu biganiraho gute ese murakurikiranye yo kanaka kwa kandi urabizi mu byitakato ese umuntu atanze ibitekerezo bitandukanye bamuhakato katwagure dusobanura binajyanye n'ukuntu imbuga nkoranyambaga zikora n'urubuga rwanyu rwa YouTube n'impamvu YouTube ubu ngubu bikomeye impamvu karasira yamamaye akavugo ntabwo ari uko yavugiye mu bitangazamakuru bisanzwe impamvu YouTube n'urubuga rwa YouTube rwagize ingufu hano ugiye kureba ingufu hano rufite mu Rwanda bari kukenya bimeze n'ukubera iki n'ukubera ko hari ibintu hari amakuru hari ubusesenguzi abanyarwanda batabona mu itangazamakuru risanzwe kuri radio Rwanda kuri televiziyo Rwanda kuri amayama radio atandukanye kuri aya mateleviziyo atandukanye buri bakabisanga kuri YouTube usobira baribaza ninde yaba katuvuge karasire yahabwaga mikoro Ndeje kavuga cyo yuko akiri no muri kaminuza ibutare batashobora kumuha interview kuri sala kubera iki rero kubera iki batayimuhaga no kubera yuko we nta bitekereza afite so nibaza rero yuko ni n'ikibazo cy'itangazamakuru ryacu riheza bamwe niribahe mikoro hanyuma rigaha bamwe bavuga ibyo leta ishaka niyo mpamvu nahoze nkunakurikirana iki kibazo cy'abantu bakorera ku mbuga nkoranyambaga abaganiraga kuri Royal FM muri iki gitondo bavugaga yuko ngo ibyo ngibyo bitewe ngo n'ibintu bibiri ngo hari abajya kuri YouTube kuganira kuko bashaka amafaranga ngo bakavuga ibintu bisebya bibi kubera yuko bashaka ngo babona babakurikirana benshi ngo babone amafaranga hariho cyakabiri bavugaga ngo abantu bajyayo ngo kubera yuko bafite muri bo imitekerereze y'abakora byaha ibyo bita criminal mentality imitekerereze yo gukora ibyaha yenda birashoboka ariko ugiye kureba muri rusange nje mvuga yuko impamvu u Rwanda izo mboga nkoranyambaga abanyarwanda benshi bazikurikirana ni ukubera ko hari amakuru basangayo batasanga mu bitangazamakuru bisanzwe ni no kubera yuko hari abantu badahabwa mikoro n'itangazamakuru risanzwe atari uko abo bantu hari abantu babi atari uko bagamije ikibi ahubwo ari uko batanga ibitekerezo leta idashaka ni nayo mpamvu nkubaze wari wabona radio Rwanda cyangwa televiziyo Rwanda cyangwa agende kabaza agaha mikoro ingabire cyangwa uyu muyobozi wa PS imbera kuri cyangwa bari aba Green Party bashyigira wabonaga batarabemera wabonaga babaha mikoro so iki kibazo rero cyakarasira kinagaragaza ikibazo kiri mu itangazamakuru icyanyuma ni ikibazo kijyanye na economic justice ubutabera bushingiye ku mibereho y'abanyarwanda niba se umuntu yatanze ibitekerezo bitandukanye bakamukuraho akazi azi ko yarenganye ubushaka ngo uyu muntu abe hate uyu muntu yakoraga yagiye kwiga ashaka kugira ngo abeho yibesheho abesheho bene wabo umuryango we agiye n'icyamara uramwirukanye uko afite ibitekerezo bitandukanye ubushaka kugira ngo abeho ate nabonye na hariho nabaganira ngo iwe ngo basanze yo ngo amafaranga kwa karasira ngo basanze amafaranga ngo ni kuri telefoni yariho yenda nibyo bayasanzeho hanyuma se nindi uhitamo yuko nta busobanuro umuntu afitiye amafaranga afite mu nzu
niribu cyangwa mu rukiko nabonye mu biganire tegeko rivuga iki so bashakaga se kugira ngo kandi mbona abantu rwose bavuga bate rwose icyo ngicyo ni ikibazo gikomeye cyane kuba basanze amafaranga iwe ngo adashobora gusobanura n'ikimwe kibazo gikomeye ariko baranamwirukanye ku kazi bashakaga se ngo abeho ati kandi tushate twanabiganira mu buryo butandukanye mu buryo bw'ubutabera mu Rwanda hari icyo kibazo kijyanye hari ikibazo kijyanye n'ubutabera byo bita criminal justice ku nzego zikora imiterere y'amategeko hariho n'ubutabera kujyanye n'imibereho y'abaturage hariho n'ubutabera bujyanye n'abantu na ekonomi y'abaturage hariho n'ubutabera bujyanye na politiki y'igihugu kiriya kibazo rero cya Karasira kizamo ibintu byinshi kandi njyewe ndashaka no kukubwira yuko ntabwo ari we wenyine uribuka bajya gufata idamaje polisi yakoze itangazo rivuga ko ibyo akora ngo harimo ubukora cyaha ngo ariko harimo n'ikibazo cyo mu mutwe umuntu yafite ikibazo cyo mu mutwe umujyana muri gereza cyangwa kuri kese damange ibyo bintu byo ikibazo cyo mu mutwe nza bitaravuzwe usome itangazo polisi yatanze yavuze yuko ibi ibyo amazi gihakora ibyo idamaje yavuze umusanga ari umuntu urimo gukora ibyo avuga birimo ibyaha ariko harimo n'ikibazo cyo mu mutwe uzi gusoma itangazo hanyuma umwanzuro kuri ibi ngibi kuri ibyo bivuze byose by'ubutabera tunibanda ku mwanzuro wa Karasira kuko mubisaba yari mu maboko ya RIB ubu ntabwo akiri mu maboko ya RIB ari mu maboko ya parike y'ubushinjacyaha ngira ngo ubushinjacyaha nabo aho merukira bishoboka ko ngira ngo dosiye bayidegeye urukiko bivuga ngo ubwo bigenda no kuva mu maboko y'ubushinjacyaha bikajya mu maboko y'ubucamanza ibyo mwasabye wenda mubona ko byari gukorwa mu gihe yari muri RIB bakadropinga charges cyangwa se mubona ko wenda mu rukiko mbere y'uko iburanishwa riba byazarebwa ibyo twasabye twe dusanga ntarirarenga kubera yuko ubutabera kuri buri rwego bwemererwa n'itegeko kurekura umuntu uwo ari we wese kubera impamvu zitandukanye n'urwego rero rw'ubushinjacyaha rwamurekura ariko n'urwego n'inkiko zamurekura nkibaza rero yuko kumurekura nabyo kugira ngo tubisobanukirwe neza hari ukumurekura ku dropping charges kumureka kumukurikirana naho icyaha hakaba no kumurekura bijyanye n'amategeko byo kuvuga ngo gukurikiranwa adafunze icyo uwo musaba muri ibyo byombi ni ikihe twebwe icyo dusaba nuko yarekurwa akaburana cyangwa agakurikiranwa adafunze kuko ntabwo twavuga yuko ngo arekurwe gusa tutazi niba yarakoze icyaha niba ataragikoze ibyo byaba ari ukurengera turasaba yuko arekurwa agakurikirana adafunze hanyuma cya kibazo yagaragaje kijyanye n'agahinda gakabije afite noneho ababizobereyemo abahanga muri psikoloji mu bibazo bijyanye n'umutwe bakamufasha akaba akivuza akabona igihe cyo kwivuza nkibaza rero yuko yenda ibyo ngibyo yenda no muburanira ari ibintu ashobora gushingiraho kubera yuko kugira ngo urekurwe hari impamvu ugomba gutanga ugaragaza iyo ari impamvu zifatika ndibaza yuko bakurekura kandi ntabwo nibaza yuko hari impamvu isumba izindi umuntu ukurikiranyweho icyaha ashobora kurekurwa isumbe y'uburwayi nkibaza rero yuko ariko iyo uvuze uburwayi nahoze nsoma ntabwo mu Rwanda badafite imibare ifatika ariko nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndagira ngo n'abantu bumve ku rwego ruri mpuzamahanga ko ikibazo cya
mental disorders kimeze ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe ho muri Amerika bavuga ko umunya Amerika uri hagati imyaka guhera kuri 18 kuzamura abagera kuri 26% kwijana muri 2020 basanzwe bafite ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe ibibazo byo kuri kese ya Karasira n'insha ravuga bati warengeye ntabwo avuze karwaye kuba n'abanyarwanda ubwabo kumva ko ikibazo cyo mu mutwe ugifite ari umusazi ntabwo umva ko ari ikibazo gikomeye ni ikibazo gikomeye cyane ni ikibazo gikomeye kandi nkuko nari nabivuze tugomba kubanza kwibaza umurwayi ninde kubwa umurwayi ninde umurwayi ni umuntu wiyumva muri we atameze neza bishobora kuba bitewe nuko mu mutwe we yiyumva kandi kumenya ibyo mu mutwe ntago bisaba ibinini runaka bisaba kuvuganira nawe akakuganira ibibazo aho biri ariko ni numuntu umurwayi ni numuntu ufite uburwayi abanyarwanda basanzwe bazi ndetse medicine ubuvuzi busanzwe buzi bumaze igihe kirekire yenda urwaye malaria cyangwa ufite umutwe cyangwa ufite ibibazo by'umutima cyangwa ufite ibibazo by'impyiko uburwayi busanzwe nanibutse yuko ukurikiranye ibiganiro kase yagenda yajya gatanga ntabwo yavuze ko afite agahinda gakabije gusa yanavuze yuko afite diabetes kandi urabizi ko diabetes ni uburwayi budakira ugomba kwivuza buri gihe so kandi ariko angira ngo mu nzego za haba wenda muri mabuso cyangwa se muri gereza bagira uburyo bwo kwivuza iyo yenda iyo ufunzwe hari uburyo bwo kwivuza ariko ubwo buryo bwo kwivuza buteye bute Kasira yavuze yuko afite uburwayi bwo mu bwoko bubiri ubwo aterwa ubwo ngubwo budakira bwa diabete yenda bushobora kuba wiyugiye muri gereza baguha ibinini cyangwa bakagutera urushinge ku buryo buhoraho ariko anavuga yuko afite agahinda gakabije we wanambwiye yuko no mu mavuriro n'umuntu uri hanze kugira ngo abone umufasha afite agahinda gakabije bitoroshye none se muri gereza niho ugira ko bahari abo bantu wambwiye bashinzwe ibibazo byo mu mutwe niba no mu mavuriro asanzwe badahari muri gereza niho bari nkibaza rero yuko ukoze isesengura ikibazo cya Karasira cyakemurwa mu buryo bubiri niba koko ibyo bamurega yarabikoze bagakomeza bakurikira ariko bakanamukurikirana ku buryo ashobora no kuba ari hanze ashobora kwivuza ibyo ngibyo ni ibintu nibaza ko byaba ari byiza kandi twanavuze yuko byakorwa mu nyungu z'ubugira neza kandi izo nyungu z'ubugira neza zirahari mu mategeko ariko ziranahari ku isi niyo mpamvu mfite n'imiryango y'abagira neza ubwo se niba mfite imiryango y'abagira neza baza gufasha abana bafite bwaki baza gufata impunzi kuki igihugu kitagira ubugira neza ku muturage wacyo urwaye numva twagushimira Dr. Kayumba Christopher ku bitekerezo ndetse n'umwanya waduhaye kugira ngo tuganire gashimira kandi buri wese afashe umwanya agakurikira iki kiganiro tuba turi kuganira buri wese atanga ibitekerezo uko abyumva ngira ngo n'abandi baza kutubwira muri commentaire babyumva gute ese hakorwa iki ese mubona twakitega yuko wenda nkuko Dr. Kayumba ari kubivuga ngo ntarirarenga hazabaho iyo nzira yo kumva ko yafungurwa akivuza cyangwa se akitabwaho n'abo ba psikologe babifite ho ubuzobere reka tubashimire kandi tubone ibiganiro byacu byo bihoraho naho butaha murakoze cyane